kugica urutse kundi kiri wanje koko Esta baba rebyo nakoreye byose namaze kumenya ukuri kose ariko se tubona umuntu agufukana imbere kwa gusaba imbabazi nani mu ngira kunze kwiruye umuntu asabye imbabazi zihabwa amagiriye imwe koko Esta namaze kumenya ko nyarabaza na byose ari Rose kuba Eric yaramwanze naye wabyiteye n'ukuri wowe urarengana Mvagica ndakubabariye kandi uko nko bivuze kandi nigeze mbigira mu pe Esta ungu bakakanya tuvugana Rosa n'umusazi Nukuri nungu bunge nabuze uko mbigenza Kumwiki Rosa n'umusazi Nabishatse kuva kera none Imana ishimira kunzaniye Eric ndagukunda irimba baranyumva Stefan ariko wasaze uwo mufite umutwazi mwowe ibyo byaguteye Eric ntabwo nasaze ibi byose nabitekereje igihe kirekire atandukanye n'umugore wawe kandi icyo mwapfuye ndakizi byose uri kuvuga by'umugore wanjye bizute Rosa aracyari uwanjye kandi ubyumva ubyiteho Biri Shiva mbarukani Biri nukunye ndagukunda Nukunze kuva kera ndacyagukunda kandi nzakomeza ngukunde
Kado. Karamo boss. Murinda te. Kanza mukorere boss. Boss uri mura boss. Nari ngiye gushyiramo icyayi muri kuri musu gikora. Okay. Yarutse. Where are you? I'm going to go to the house. It's okay. A very wonderful school. International. Oh no, that isn't true. Yeah, please. That's true. How? Jesus child. I want you to prepare yourself. Do your revise, read your books, prepare yourself. Okay? When you home. Very soon, you're going to school. I said, what do you call? Come in. I take you out. Wow. Thank you, Daddy. Okay. I love you. I love you, Twandy. Hurry up. Yes, Mr. David. Yes, sir. Talk to me. Yes, I'm in Kigali already. Yeah. What's new there? Yes. Okay. So I'll be talking to you tomorrow and I'll tell you what's new. But I think everything will be all right. Yes, yes, sir. All right. Goodbye. Where's the light? Who's the light? I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house.
ariko sheri niki kibazo gituma iri gukimbaraga ubwana mu mutwe ufite niki boss Monsieur no monstrous umushenzi nari mufite ancamya nyintoki gafatwe mu mutego nk'imbeba kagwe mu nyabarongo uwo rugo rugiye kugiza n'amakuru y'iyo mucantege n'imbeba gashwirira Keti Keti Eni, ndabona gakoko kanyu kamaze kuba inkumi. Ubuse uruzi ko ntazi kurera. Umukobwa wanyu nari igenda usange Maria mu gikari. Yapfuye nimuze basi no kumwanga njye kumushingura mwari muzi ko maze imyaka itanu nabonana nawe sheri mbabazi mbabura wihangane wihangane kuko ibabaye nanjye ngira agahinda sibyo mbabura reka kubabara wari uzi ko mwese buri gitondo ubwo abyutse ngiye kumwoza ambaza mu mama ari hehe nawe ngiye kumugaburira akambwira ngo mama ndamushaka ngo ntabwo njye narabona mama byose ni amakosa yanjye ntabwo nashoboye kurinda mama wanjye sibyo ariko mbabarira please nahise nawe namara gukura azaba afite ubwenge sibyo azamenya ubwenge hanyuma tuzamusobanurira sibyo please sibyo ngo basimbure Sheri muri iminsi usigaye warabaye iki mbona warahindutse cyane ntukinyitaho usigaze ukigunguka ukicara wenyine niba ushaka ko tuba turi kumwe ni ukubera iki ntabwo ari we mbaza
kusora mu mwana yagira murare gutuze namahano yangwiriri. Hmm? Uje kuri bonino akagiye tansuye. Naso kugiye utwa rya maneza ugusugumbye. Yo. Ukushiri iri ni biki koko? Hmm? Kira hino ariko. Aso sha kusumva koko. Ukushiri the mysterious shiz eso umva ntagushaka. Kwenye kitu kora ni chini chama mchita rangi. Kushinda mizi tatu ya sasa zuri mchita rangi. Shaka. Kwa mno mkuru chama chama mabijuzi kumara mizi tanda. Kusimia. Asia anga na nguvu shauri. Jinsi kuni anga na nguvu. Shauri mukabu. Why are you doing this? No telefone. Isso undo undo usute. Hã? Urebute. Isso undo ogira wanyu. Ubunyoko nti yakubuze nta n'ikintu kimutu atumare nandi posho gye yohereza ngo turye. Sondo kuritiano, hã? Há um caso fitano? Gradiente está nindo.
Eri. Sinakubwiye ntago ari watumye agenda ninde se ubu ntago ari watumye agenda ibyo byose ubisunda ubizaniye nde ubu se igihe cyose iyo wazanye icyayikare ntago aba agihari nasuzuza ubusa gute ntago utumye agenda ubu se bwa kangahe ariko kuki mwanga erike nasuba nkuko ibyo bizanye byinshi n'ubundi erike agiye tuma munzize iki mwajye mureka nkibera mu rukundo gukunda na Eric uba mwumva bibabangamiye nk'ubu se utumye agendera iki ubu se iyo uba wazanye icyayi kare ubu ngubu yari kunsiga ku gica mwajye mu mamahoro kuko mukareka nkikundana nawe dore ngaho telefone wasanga ari guhamagara Eric halo ndabizi ntabwo mungu Esther ubu ngubu ibintu bigeze aharindimuka mu ijoro ryakeye mwari kuba mwataye agatwe what Esther ndagira ngo buri muntu wese umubwire ko Eric ari mu Buhinde gute se kandi kandi ari hano SMS nohereje nimugoroba yari mu zone ari kuba nataye agatwe Rawuru ni umugome n'imbwa arica ariko marangira ngira ngo ni Rawuru gicucu gusa ubundi kigira ubwenge ariko se ubundi barabagaba kuko ni gahunda zacu imbwa gusa Emission wanyereje ni suicide. Ninde banabi nzahata umutwe. Oya, humura. Humura ugomba kwishyura neza kandi humura nkure nyuma. Sibyo? Aho gucaho ataza kuvuga. Kandi ugomba kubi. Nisa. Urabona hari kigera muri sano y'ijoro ariko ntacyo twagira ubundi se iramodoka yindi bayikoze nasize bayikora ariko iriya kopi turakoresha rumvurevure baraguze cyane se hariya irangiritse nasize bari mu marange twe tuyijyamo turajya ariko halo Yes. Yeah, go anyway. How is it? Gumana and Mira Senimer, Mira Senimer. Yeah, go anyway. Aha. Wose uri ndaho. Ngunguki. Jesus Christ. Hello? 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 Njye numva by'abana bitse. N'umuntu mu kumbwira ngo bafite umwana wanjye. Norinda Yes, thank you. Who is Nessa? I'm in chumba. Are you sure? More than I think.
Where's my daughter? Where are you? No! She's not around. What happened? Jesus Christ. I'm going to go here. Daddy, what is it? It's okay. Put the shirt on. Quickly. I'm going to go to the house. Boss, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. No, oya ntago bishoboka rwose. Oya, oya. Nimireba gusinye gushidikanyaho. Rega buri ejo nditaba uramuvuna muheto ngo rundi garandi manganyije. Kuma wa yihanga umuginga ashaka kundya. Dore ko nimeze rero. Ubi kintu kimpangayikishije. Ndashaka kumenyere igihe rigomba kuvira mu Buhinde. Kuko zira mapuru. Mu gihe tariyo sinyatire ya Eric. Ura kintu bimariye. Byose cyari mu maboko ya Eric. Nimpamvu ngira ngo ture kuneke twamufata ari muzima. Umenyere igerika byemba kubira mu Buhinde umugerikenge ku kindi amaje kudukiraho umukono gusa twana mwica umenyere twese bisibangana boss urabizi nta kintu gukorera ngiyewe ubwanjye nzaho wankuye ubuzima nari ndimo ndabuzi no ndabizi yuko nakwemera no guta agahanga kanjye ku bwawe nanagupfira rwose boss Bose muri iminsi ugomba kwitondera abakozi bawe. Ejo bundi numvise bakuvuga. Ngo bashaka kuzajya bakureba mu mibare kubera yo kutiza. Jimabo ni bande. Kibazo kimumereye cyane kuva grandfather yapfusha umugore we atunga na ndigo ziki ndi bukore uziki no kumbwira ngo tugikore umwana we nibwo kivi burayi ntaza hantu baherereye ntaza umufite ntaza iki ngo bari kumuhamagara gusa ngo tuvure duvure tukamenya ibintu bimeze bite batagira ikintu giteye amakenga ariko witonde burakeni ntagara umwana ashobora kuba biteguye kuri afite impamvu ahubwo ujye ukuntu mbyumva reka bikorwe uko yabipanze twe tubagenda inyuma buhoro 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 murenga duhinguka tujya turi uko bimeze abyumva mutera ku bwanjye ndumva kubivuze nta kintu nahindura twabikora gutyo Raoul please simba cyaka ikibazo na gitoya grand frère yagira gihe mari simba bishaka rwose fasha nukuri sultan urabizi kene mu mwacu twembye ako sultan ibintu dushaka kwishyamo guhubuka tukatwisha ibintu byose bika bikore ku bikorwa kuri kenya biteguye twe turabagenda inyuma buhoro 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 murenga duhinguka tuza kumenya ibyo aricyo niko cyo njumva ok kamarega nta kibazo azari fata umukobwa tumubage imari igiye mu nda imurago dogiteri ugomba kumukubita bagakora ibintu kuri ibintu byose nategura Ken mugeze kugize ubu ni umeje ibintu byanyibiye uvu ndabuze icyo nkora sinumva ukuntu umuntu jewe nkajye nka Ken umuntu ashobora kutinyuka kaje mutira umwana ntabwo mbyumva habe na gato simbyumva habe na mba ukuntu njyewe kenya umuntu agatinyuka akashimutira umwana ntabwo mbyumva numva nabuze icyo nkora sinzi icyo nakora ubu ngubu ugira inama hakeno si kuzi gahunsetsa uzi ko utakimeza wabwiye kwawe kwa kera hanze aha ngaha abantu barisonzeye ari bwa buntu bw'imbururu bakisonzera ku buryo bajya kunshimutira umwana njyewe dore uko umwimeze murakoze ufata abasore bahagije
tugende arahuza tubagote kugira ngo usohoka tuyicumwe ku wundi ibyo mu gicicike ntugende kubivuga sinifuza amaso y'umuntu n'umwe azongera kumbazwaho nabwo tujye nagushoka kubyemera nzarya utwanjye nk'uwo mutwanjye ariko sinifuza amaraso y'umuntu na rimwe nini no gravire uyiturize ibyo ngibyo byo sinshobora kubyemera nzatungwa n'utwanjye aka ibyo rero yavugaga nibyo oya uyiturize tuze kuko dushobora kugenda gutyo umwana wanjye akabibura n'ubuzima kandi umwana wanjye yamutapfuye nshobora kugenda nongera nkasubira muri bya bindi kandi nababwiye ko ntashaka amaraso y'umuntu na rimwe azongera kumbarwaho nzatunga n'utwanjye ku buryo wumva ko ushobora kubizera ukagenda wenyine sinshaka intambara niyo mpamvu ngomba kwijyana nako turaza kubiganiraho na petit frère turaza kubaha igisubizo sibyo mireka uzi ibyo ari bibaye ibikize Eric yarapfuye imana ikinga akaboko azize ikise kandi imodoka yaramugonze bamutwara kwa muganga ari umurambo arwariye hehe kubimbaza urashaka kujya kumusura erega mimi nubwo Eric yamemukiye ariko ni se w'abana banjye se w'abana banjye cucu gusa bari babaye imfubyi nabo babaye umupfakazi Thank you.
Wajibu wa siri yesha. It's okay. A very wonderful school. International. Oh no, that didn't true. Yeah, please. That's true. How? Jesus child. I want you to prepare yourself.
Do you revise, read your books, prepare yourself, okay? Run it home, very soon, you're going to school. Sibyo? You? What did you say? Come is it? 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 Anima, Shakuma to Muganda. Anima. I take you out. Wow, thank you, Daddy. Okay. I love you. I love you, Twandy. Ngegera zirantuburiye koko ibicucu bintuburire bimwe bikarito ntanze n'umwana w'abandi abashenzi gusa no cyanze byose nanabyanze Kone ibundo ubuhemo ntacyo bumaze umwana w'abandi ndamutanze ibicucu bintuburi ibipapuro ubukoko nungutse iki akazi ndagahebye kwa boss baranyirukana mbaye imbwa koko kandi nari mfite akazi nzize ubuhemo ariko gica umwana wanjye Rosa rwaye iki bura ntabwo bamuroze ta ntabwo Rosa bamuroze bantabivuga ubwo wabona uri muzima wabaroze ni yakarabye ta
njye ndi muzima kandi na Rosa ni muzima. Ahubwo nuko Rosa yagize ihungabana cyuko Eric yamwanze nta kindi. Ijambo Eric sinshaka kongera kuryumva mu mutwe wanjye. Ntabwo nshaka kongera kuryumva iryo jambo pe. Ariko ta. Buriya waruzi yuko Eric ari ahubwo tugize amahirwe gastaraje tanga mumbwirire kuri za gahunda ariko gasto wajyanye na gicari mukajya gushaka Rosa ko yabuze njewe ntago ngiye nteze kuva mu rugo ngo nsubiye mu rugo ariko mana yo mwijoro siko naherekeje abandi babyeyi ntushaka kujyana na mushiki wawe kujya gushaka Rosa uzi karwaye ako nzasubira rwose Gaston ndakwinginze mfasha sibyo babarira umfashe tujyane mu rugo unsigarire ku rugo ngiye gushakisha Rosa bas nijyane ndakwinginze iba ibibagize byabaye byose njewe nabikubwiye ntago mpaguruka ngiye nkusubira mararo ariko mana nuko imitsi yanjye yanze imitsi yanjye yanze nakaguherekeje gica twajya gushaka Rosa Nuri, kuri na wigunze n'ibiti. Koko ko ibintu bya papa wawe rwose. Ariko tonto, urabona nagira amahoro ni papa mbona atameze neza. Nuri, ndakubwiza ukuri. Nta kibazo na kimwe gihari rwose. Ejo niba sinaweza mvugana n'abaganga. Gusa ikibazo ntabwo ubu ngubu batwemera guhura nawe. Nta muntu umwe yemera guhura nawe ubu ngubu. Rebizi tonto, hari amafaranga mama yashize kuri konti, yagiye ambikiriza. Reka basi bariyo nkoresha nyagira uti njye kureba uko papa ameze. Ukubiza amafaranga ni ikibazo rwose kuri jyewe. Ikibazo ubu nta muntu umwe bakwemera ko bahura nawe. Yego nyine, bivuga ngo papa ameze nabi. Birasaba ngo njye kureba uko papa ameze. Hari nk'igihe kibazo. Ejo nje mu rugo zabona atashye. Ngwino mu rugo. Gasto, mugiye uziko Rosa agiye nkungwa yarambwiye ngo Rosa ngamubonye yitunganya ngo arasohoka naho uje umbwira koko agiye atakubwiye agiye atambwiye ngo nawe umbwira koko uyu ngo yamuretse ariko se mana yangi bya Rosa tuzabifata gute sembeze nyine reka ngiye kumushakisha ubwo senzi cyo na reka tujyane
ibintu roze yarakuze nuko yariyahuye nare kuvakana nguhamagara ni wanyita none ibintu yarakuze nukuri ndovino ni bicho bini bicho rugiye gukosa bini bicho rugiye kuma Mbabarira. Eba. Jo gore nuzungira kuko ni byo ngo byemere. Usko shari. Usko bura bashaka kuruga kugira nzakubone. Ibaze ruko isha sinongiye kukubona. Umva nta babara. Ndatushira nuzarwemera se byo. Kandi no kurana narwo. Ujurana nanjye. Rwande bikise. Kukireba nabi gusa. Shari ratasuza byemere se byo. Tuzukunkunda. Mbashiri nuko ndakwinginze umbabarire ibyo nakoze byose ntago nabishakaga nuko ntago nabikuye ku mutima ndakwinginze umbabarire sibyo sibyo byihorere kirano ngo ndikubitekereza ahubwo ntakoze ikintu cyanesheje umutwe nko kwicara yambwe kuroza abantu buse. Ubuki? Kose numva ubwonko bwanjye butari hamwe. Ariko iri umwanya wose wicaye ahangaha utekereza roza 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 nta n'isoni ufite. Gutekereza roza si uburenganzira bwanjye rwo uburenganzira bwawe. Ubuki? Mveri, umaze kumenya ko roza rwaye sida. None nawe ubize umutekereza ubyo uzaba ari umunyesida. Asike. Ubuki, ngo sida. Ugiye he ngo nkugeze Halo Ni minota 3 ndaba nkugeze ho gusa minota 3
ngo sinzi ngo Rosa ngo Rosa ngo rwahise da ibyo bintu bimeze bite Apo none we ukikireka nyine gikomeza gihubagire nyine kirindagire kuri ukihorere ahubwo usumba mubazi mugeze mumushakisha koko Rosa bimeze bite Ok none aho muri nyine muhagumere kanze mpereme agashati mitenza mbafashe no kuri kumushaka Hangane gato ya harakantu ngiye ufuta mu nzu ndahita nza nkogeze iwanyu. Bye. Ngo nisigana hari ubwo si gisimba kindiri hanje. Kaho gutujyane mu rwanyu. Robert. Ona guhamaga ngo tuganire nk'umugabo. Sinshaka imikorere nk'iri yawe nari yonse. Kuzana ikintu cyawe kintangaje n'uburyo wazanye mu n'umugabo. Uwo mugabo se? Sasa rero bwana Rahul. Umugabo ubona imbere yawe hano. Bamwita Fande Joseph. Yo muntu nkorera muwe dukorana akazi umunsi ku munsi ntago rero ngiyewe usanzwe mbona ntago nkora ngiyinyi mfite umuntu nkuri uniwe dukorana cyane akazi kose niwe boss wanjye mpamvu rero namwitwaje nta yindi no kugira ngo ukomeze ungirire icyizere mu kazi kacu ko nayo imaze iminsi ntangiye kubona mwaranguye icyizere sinzi ibintu muri kuntekereza bisa nkaho akazi kari gupfa So ndumva ibyinshi ari bubibwire kandi gihe cyo shaka nuko akazi gakomeza bikagenda neza. None umuntu yamwizera ate? Naul. Ugiye kibazo. Ariko mbere ya byose. Ah nabo bise. Bantu ugiye kibazo. Aba n'abasore barangiye. Niba ari abasore bawe nawe nanjye n'umusore wanjye naramutereni nzi uburyo bushoboka bwose n'umupolisi wanjye niba amafaranga yacu azajya tugeraho mbere y'igihe natwe amakuru ya azajya bageraho mbere y'igihe afande Joseph ngira ngo robatira kubwira imikorere yanjye bombe Tureka kwa katozi nicyo kunywa sha. Nicyo nzabije do. Ngara kuno bareba. Wowe urareba ngo hazi biryo kandi yarashoje. Waza none nka kugeza mu rugo. Ruko mu rugo rwande. Ha se nanga ari wacu. Hello? Yes. Ndaje iminota mike ndawa nkugeze. Amasegonda make. Make cyane ndawa nkugeze. Riza. Oui. Mwina hano. Madam. Uyu ni mubyara wanjye bamwita Riza. Riza. Sigara wita ku mushyitsi. Ndaje ho gato iminota mike. We aha waje kokora iki kandi ariko wibyara wawe uziko narahashatse ari iwacu ndahabura kera narahahize abana nibo batumye mpamenya Kutu ni keta yeri. Ugo wasa na deri gamo kya we. Yubazi misi gumu heza.
I'm going to go to the house. Frank, no way.